Umeze neza. Aha, none. Asante mumwongera amashyi nabuze akabari kajya hariya. 5 bagomba kuba batanze mbere kuko n'ubundi 5 tuvugana kuba nabonetse kuri stage yashizemo. Indirimbo ninjiriyemo yitwa Zigwembe, abantu batazi ibisobanuye ni impfundiko za Yesu. N'umunsi nasenze maze gutya. Bravo, Rumaga, nani kubwira ubishatse wakora igitaramo cyawe ariko kijyanye nakuri nimurajya muri kariya kazu ko bari mu gitaramo kuko urabizi twari mu turirimbo ze Rumaga nawe azishyiramo. Yeee, mukobwa akamubwira ati reka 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 kuko byihutisha reka reka reka. Rumaga ati "Eeeeh, marebe." Umukobwa ati reka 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 shyiramo akabaraga ibari bari bari we. Oma Okay, reka twigarukire ku bukwe. Ubukwe bwabaye burarangira bugenda neza, bajya mu rugo rushyashya ariho iwanjye. Byansabye yuko nshaka indi nzu itandukanye n'iyo nabagamo, kuko iyo nabagamo ntabwo yujuje ubuziranenge bw'abantu bashakanye, aho usanga kwinjira mu nzu kujya gusohoka bisaba kongera ugasubira inyuma ikinyumanyuma ukinjira mu nzu ushaka kwinjiramo. Za nzu ntoya nyine, ya nzu uba uryamye ugacika uko stock yawe isigaye ingana, bakoraho bagata umuceri ugeze mu gice, ngomba kongera nkagura inyanya. Iyo ni blague ya Melissa. Njya gushaka inzu, nashatse inzu nari nayibuze pe, fasha, nari nayibuze imbere n'inyuma. Umukomisiyoneri yanshakiye inzu nziza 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 cyane, ndayishimira, amakaro, ibyumba 5, plafond nziza, umuriro, amazi birimo, wifi hamwe n'akantu sinabona yakora ubwiherero. Anjyanye mbona bisaba kwambuka umuhanda kugira ngo ubwiherero kuko niyo mpamvu nanjye iwacu natangiye mbere twagurishije amazi tugasigazamo hayubatse amatuwarete gusa kuko mbukunda kuba. Njye nabwiye komisiyoneri nshakira inzu nziza, nishaka aba ari ntoya ariko irimo ubwiherero simpure, wowe mpereza ubwiherero bufite ahantu bashyira matera. Arayinshakira ndayibona. Nyiri ku bwiherero 2018 narababaye ngize ubwiherero sha yabimbabaza. Nakoraga muri CHIC mu mujyi, ibyo nakoraga byo nimubimbaza, ariko natangaga amafaranga. Nari mfite umukiriya ugiye kumuha icyashara cy'20,000, ndangije ambwiye ati afashe akamoto. Numva biranze nyine, système automobile, numva nkeneye kujyayo. Noneho kubera ntari mfite amafaranga, buriya nicyo kigaragaza umwana wo muri wayo iyo ageze i Kigali, aba azi ahantu hari ubwiherero bw'ubuntu mu mujyi. Nari mpazi muri City Tower, floor ya 18, ntabwo bishyuza. Ariko kubera elevator zikoreshwa cyane, ugomba gushaka kujya ku bwiherero mbere y'amasaha 2 y'uko ubishaka, kugira ngo ayo masaha 2 wakoresha ugereyo. Rero byarantunguye, biramfata, mba ndagiye ngeyo. Elevator ndakanda, iva muri 18 iramanuka igera muri 17, iramanuka igera muri 16, irakomeza iramanuka igera muri 4, irakomeza igera muri 1, mbona irongera irazamutse. Nibwo ikiyumva karagufashe uko bigenda. Nanjye nanjye urwenya nuko byatangiye. Nari nicaye ahantu mu bandi turi mu ishuri, umwarimu yumva turitse ndasetse. Wavamo umunyarwenya temari, ni ukuri, kandi usa nawe. Tugaruke ku bukwe. Papa na mama barabana, bigenda neza. Iki inzu ye? Ufite inzu Gentil, guma mu byegeranyo, guma mu byegeranyo. Impamo y'Imana, urwenya uruduharire. Mbikwereka aho kuriya byanditse, ntusubira nongereho ibitariho. Ubwenge bwinshi buzagusaza. Sometimes ubwenge bwinshi ntabwo buba ari ngombwa. Wese Kibonge ko yigize igicucu ahantu afite Santa Fe, ugenda mu yihe? Biriya bintu by'ibyegeranyo bibamo amafaranga, ariko kwereka abantu ko ufite ubwenge bigaragara babona yuko wiyemera. Sometimes you have to chill, chill back, chill back. Mbese siniga psychology Butare, clinical psychology, kumenya your behaviors, your thoughts, your feelings, your emotions, ariko ntabwo mbyerekana. Igihe cyarageze, ubukwe burarangira, barabana, bamerana neza, ariko papa agahora buri gihe, buri munsi yifuza kujya muri honeymoon. Honeymoon iraryoha abantu bafite amafaranga. Except you. Papa yashatse kujya muri honeymoon abura uburyo. Mama aramubwira ati: "Wibeshye ugenda, ntandukana nawe. Nzareba uburyo uzajya muri honeymoon nsizi, izaba itakiri honeymoon, izaba iri honey gusa, muntu kuzamusangayo." Papa mwabiranze, ashakisha impamvu zo gutuma agera biranga. Kubw'amahirwe, from nowhere tujya kubona tubona umukozi wacu wo mu rugo ararwaye. Papa ati: "Turamuvuza Dubayi, niho hantu honyine bavura. Uyu nguyu akeneye za salamu alaikum, ntabwo imiti yo mu Rwanda yamuvura." Mama una nta kundi, ariko mama yanga kujyayo, aravuga ati: "Urijyana, dufate urugero Joy, reka mufatire urugero nk'umukozi wacu, hari ikibazo? Oya, uri mwiza, mareba." Ni ukuri uri mwiza pe. Anyway, Joy niwe muntu wa mbere waguze itike muri iki gitaramo cy'inkuru ya Rusine, wa mbere, wa mbere. Ese nk'ibyo cyarambeshye nibyo? Hari ukuntu umukobwa aba agukunda ntabikwereke. Buriya kariya kantu nakamwe, mumbabarire, nagiye nirengagiza kenshi, ariko after this one month of talk, I will talk for sure, yeah. Abandi bantu baguze amatike cyane nshaka gushimira ni abantu umubare munini twasanze baraguze amatike mu masaha akuze, saa 6 z'ijoro gukomeza. Ni ukuri ayo umuntu wa sound arambwira ngo amafaranga asigaye, nagiye mbibona ibikoresho byagiye bipfa cyane bro, show irangire nkubura babikubwiye, nta yandi mafaranga, izina ry'Imana do ntuyabura. Niyo ko Rusine nasaza hamwe namwe ba DJ, namwe ndi kubabona kwicara gutyo aho ngaho, ndicara umuntu wa 15 000 ndayakuraho, uricaye kandi uhagaze hariya, nkuranyambara na fumé muri show yanjye. Mbese sinzi ifite sinzi DJ Habs na DJ Berto. Mwabonye kwambara imyenda isa aribyo bigezweho mu mabara. Mu macupa areshya nka mwese wameze ati nawe arareshya. Okay, tugaruke ku bukwe. Ubwo Twari tugeze Hari umuntu, umukozi ni Joy yabonetse. Tuguhemba ngahe? Buriya rero nzajya ngufasha imirimo. Reka tutangire kuri 15, uzajya unarya mu rugo, sibyo? Papa abagiye muri kuvuza umukozi Dubai, agerayo, ariko ntibabwiye, ntabwo yashakaga rwose kuvuza umukozi. Icyo cyari kimujyanye, icyari kimuraje inshinga ni ukubona yateye imbere. Akigerayo isaha ya mbere, kwa kundi mwese muba mwiteze ko agiye kubaha updates z'umurwayi, se yabonye ibitaro, se bamushyizemo serumu, se yabonanye na muganga, tujya kubona tubona ngo "Dubai vibes" ku mucanga muri hahandi bamuze bakorera indirimbo ba Davis Kepaya, ko turakorera indirimbo Dubai ako byangase, Ngo yegereye izuba, nta mpamvu yo kujya kubishaka Dubai. Umugabo wa sound basi ndakwishyura nawe. Basi ndakwishyura. Kuba wambabariye. Sound man we. Arakaye se. Bakunda système automobile. Wabonye uburyo Abanyarwanda bakunda icyubahiro. Soundman mubwiye ko ndi bumwishyure, agaruraho ibyuma. Reka show irangire, ntacyo mvuze. Urabona ko ntari uwinaha karewe. Iri ducinyanaga amafaranga aravuna. Soundman, umuntu aba yishyuye icumi rye aje guseka, kandi nyamara iryo cumi rye urebye neza niyo mafaranga wabura ku mafaranga y'inzu ye, akarikuraho ngo aje gushaka ibyishimo. Ukaza ukina nk'ibyuma hano nkagira ngo ni ibyaso. Si boss wagutumye wowe, babimubwira. Twigarukire ku bukwe. Honeymoon, papa bagezeyo, avuza Joy koko karahava. Ukazajya umubona bamutumye nka serumu mu bitaro, ukabona gufata snap, afotora marker aho kugira ngo yerekane farumasi. Wamuhamagara ugira ngo umubaze updates, akakubwira ati: "Ubuzima bwawe buragoye hano hantu, izuba ryinshi cyane." Aho ni tubwire Joy ameze ati kubw'ibyago. Kutita kuri Joy cyane biza kurengera Joy. Nabanje kubaza ngo mugire umukozi. Burago ukuntu yubatse byarangiye. Ikibazo rero niho cyatangiriye. Iyo umuntu akoreye système mu mahanga, biragorana cyane, biranahenda kurusha umuntu nyine umeze nkanjye, kuko babara ku biro, kandi ibiro bigenda bizamuka umunsi ku munsi. Biba byiza bababwiye ibiro tayari, mugahita mwishyura, bagahita banazana gahunda. Twe rero ntayo twari dufite, no kubona ayo kugira bayajyane Dubayi nayo byari ikibazo. Twaraterateranyije, turayashaka, turayabona. Hanyuma y'icyumweru twishyura, baratubwira bati ibiro byariyongereye, kimaze kwikuba kabiri. Turongera turwana no gushaka ayandi, nayo turayabona. Bongera tubwira gutyo gutyo gutyo, birangira tuyabonye, ariko tuyabona hari kuburaho ay'itike ya papa. Ikintu cya mbere kiranga abasinzi ni ikihe? Gutekereza vuba ibintu bipfuye. Nahamagaye papa, ndamubwira ni: "Yo bro, umeze bite? I have an idea, my son." "Which idea, papa?" Nakuntu bazana na Joyce muri case imwe, it's only 60 hours. Wowe wifubika ibintu byinshi, nta kintu. Rero papa nyine nawe yagasomye, aravuga ati: "Muhungu wanjye azi ubwenge." Ajyamo, baraza bagera kuri airport. Ubwuza umuntu wari uzi ayo makuru ni njyewe na papa na Joy nyine, kuko Joy nyine yari ahari igihe twabiguranaga kuri phone. Tugeze kuri airport, dusanga famille ya Joy nayo yaje kare, iri kuvuga ati: "Tayari umuntu wacu muduhereze, turagiye ubu ngubu, tumujyanye iwabo mu cyaro." Joy, abantu wese, nta muntu wavukiye i Kigali hano wavukiye mu cyaro. Ntabwo i Butare. Bibuze kugorana ko uwo mukozi wacu nta mashuri yari yarize, kandi abe Butare bavukana tata. Okay, ntacyo. Ubwo baramuzanye tayari, baramutambikanye Butare. Ubwo nanjye aho nanze kubibwira famille, iracyategereje ngo bati: "Se muze hariwe cyo kiriho?" Murakoze cyane no ku inkuru ya Rusine.